Iyi ni kiza Rio Estate ya kampani ya mbere muri iki gihugu cy'u Rwanda ikugezaho imitungo, amazu, ibibanza, amagare, imodoka, kwamamaza no gufasha abantu kuranga. Ushobora kuba ufite igahunda yo kugurisha cyangwa kugura ikintu runaka. Gana kuri kiza Rio Estate. Nomero zabo za WhatsApp nizo ngizo. Ushaka kugura imodoka, gukodesha, kugura ifamu, ibikoresho byo mu nzu n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose wifuza kugura cyangwa kugurisha, ni kuri kiza Rio Estate. Gahunda yose ukeneye yo kugura ibikoresho byo mu nzu, ibibanza, amafamu, gukodesha, kugura bya burundu, ni kuri kiza Rio Estate. Mbese waba ufite ibicuruzwa ushaka kwamamaza, gana kuri kiza Rio Estate. Nomero ya WhatsApp ni iyo ngiyo. Ushaka gutura ku mazi, gukorera hafi y'amazi, ibibanza byiza n'ibyo ngibyo, nabyo tuba tubifite. Watugana ukatuvugisha kuri kiza Rio Estate. Ese waba ukeneye kwamamaza, baza muri kiza Rio Estate. Hano kandi tubafitiye Shamiru Standard Solution, aho dukora amasuku, tukoza amazu, tugatunganya ubusitani. Dufite imiti yica imperi, imibu, ibinyenzi ndetse n'ibindi bitandukanye.
Jisa Liyo Esteti kufata nyenagatela Offshore TV ni hodu shobara kukwa mamariza ho njine ibyo wifuza pyose kandu kahabonera imitungo wifuzaga wari warayobewe aho waishachira tugane tukwa mamarize kuri Jisa Liyo Esteti cyangwa se kuri Gatera Offshore TV ubundi tugufashe kubona ibyo wari warabuze wifuzaga kumenya bijyanye n'imitungo igurishwa ikodeshwa n'ibindi byinshi bitandukanye. Jisa Liyo Esteti niyo yonyine mu Rwanda no ku isi yose yagufasha muri izo serivisi.